Haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Turashima Imana. Ni Papi Clever na Dorcas, turi hano kugira ngo tubatumire mu gitaramo cyacu Yavuze Yego Live Concert. Twari tugitegereje igihe kinini n'abantu barabidusabye. Ni igitaramo cyacu cya mbere. Imana rero yavuze yego, iratwemerera ku itariki 14, ni muri Camp Kigali, saa 9 zuzuye imiryango izaba ifunguye. Tuzishimira kubana namwe, dutaramana mu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana. Hanyuma ku bantu bashaka kwinjira muri concert yacu, twashyizeho imyanya iri free ku bantu batabona ubushobozi bwo kwitabira concert. Déjà ubu ngubu imyanya yamaze kurangira, kuko twasabye abantu kwiyandikisha, bamaze kwiyandikisha. Imyanya 2000 rwose yarangiye mu minsi 2. Icyo turi kubasaba rero ni uko invitations zisigaye mugomba kugura, ababishoboye, kugira ngo mwitabire concert yacu. Hari invitations z'30,000, hari iyo ni VIP, hari na VVIP y'50,000. Twatekerejeho kandi n'abantu batabona ayo mafaranga, wenda ko yaba menshi, dushyiraho makeya kuri ayo ngayo, 10,000, kugira ngo abantu bose babashe kwibonamo. Ni karibu rwose, tuzagirana ibihe byiza. Turi kwitegura neza. Répétition wabonye ukuntu Répétition zimeze neza, zagenze neza, biteguye neza. Imana yatugiriye neza, dutegurira ibintu byiza. Bizaba bisa neza. Azaba ari umugisha kubana namwe, tuzishima cyane. Tuzaba turi kumwe n'abandi bakozi b'Imana, Ben na Chance, Prosper Nkomezi, Josh Ishimwe, Jonathan Nish, Gilbert Hirwa. Bizaba ari umugisha kubona n'izo mpano nshyashya. Turaba bararikiye kuzababona, ni umugisha ukomeye kubana namwe. Ikaze, mugure ama invitation, biroroshye cyane, muzaze tubane. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane. Amen.